none navuye mu gikuku naje mu mujyi none ejo bundi rero nyakubahwa perezida wa repubulika ndi n'umupfakazi wana abana batandatu wangiriye neza ntawe urabibona rwose n'abandi barabibona kabisa baranyubakiye nari ntuye mu nyakatsi imvura ikanyagira ndi mu gikuku yo bana none navuye mu gikuku naje mu mujyi none ejo bundi rero nyakubahwa perezida wa repubulika ndi n'umupfakazi wana abana batandatu sanga turimanganya neza sawa utubwira ngo ubukwe nguzabanza ngo ubone ngo uburyo bwo kutunga urugo niki ariko tuganira ubushize twumva ko umuntu ugiye gushakana n'umuntu ufite ukuntu yishoboye. Oya, uwo muntu ufite uko yishoboye arahari, ariko uburyo yitwaramo ngewe ntabwo urumva ashaka kwishyira kuri stress cyane. Ni nk'abo bambwira ngo uganira kuri ibi nanga umuntu ushyira kuri stress mu buzima bwanjye kabisa. Stress nifite zirahagije, anabatazizi bazaperereze barebe ndi umuntu wuzuye stress. Kugira ngo rero umbwire buri gitondo buri nimugoroba waraye waramutse ndagukunda, subiramo uvuge ngo ndagukunda, ibyo bintu ntabwo ngiye nshobora kabisa. Gusubiramo bikaba nk'isengesho mabwa ndagukunda. Ngo ya ngo ngere ubivuge ibyo. cyangwa mutabimenyereye ariko ni ntabyo menyereye, ariko numva ntazapfa no kubimenyera, biraruhije kabisa. Umuntu ngo ndagukunda ariko wa mbere ukabikora kugera kwa gatandatu akikubaza ngo iki ngo ndagukunda koko. Urumva ibyo bintu ari ibintu bye ntabwo byaye ibintu by'umuntu w'umugabo wifitiye ibindi bibazo, ufite ibindi bimuhangayikishije. Nyaboneka naryo ni itangazo bakobwa mugabanya umuteto. Ngo abagabo barabuze, abagabo ntibabuze, habuze amafaranga kuko niyo mpamvu ushaka. Ngaho namwe ni mudusabe munadukwe munishyura inzu mureko tutabarongora. Ngaho mu bukumu umuntu yishyuye inzu, yishyuye musi, yishyuye umutayira, yishyuye n'ibiryageretseho n'inkwano. Erega nagize nkwano mama arazishaka. Ngo mukobwa wacu twaramureze ukagira ngo nge mvuye iwawe. Mama bebe Karame, habiri ngiye nshaka kunsobanurira. Ibiki? Ni gute bisiga amavuta y'80? Hako se papa bebe ugira kuko umuntu asenga gasimba. Ariko sensa niye ko nisiga y'1,000. Oya ntago bihura. Umva njye nkubwiza ukuri. Skin balance. Tuye twisiga amavuta amwe. Oya. Urabyumva? Ntago mbyumva. Ariko se ko ari handi hawe uyishaje kubushaje uri mu biki? Papa bebe ntago byakunda. Wikwangiza amafaranga uyica ubusa. Ngenda kubwiye ngo skin balance. Umezutese Ndakura huza abana. Mukomeze mufate mufate nakucike utagenda nawe urabizi gahunda fasha inyangara amakirambi yanjye yananiye yanze gushaka umugore ngo ngira abana n'abuzukuru. Umva mufate mukubite igitofu aramata iyo mbimenya cyagiye nataye nari gufata Yesu areka ibinda ngasa nkifatira Yesu tukabana karamata cyagiye nataye ntazi uwo mugabo utanga amahoro uwo mwami ni mwiza atanga habe nashagega ngo ahindura amabuye akayahindura mu mutsima yudiwe ngo yama yatekereza ati se yaje kuyahindura mu nk'ifaranga yamaguma nyinagira agatima k'ifaranga kakarahagara mahigwe yayobse mahigwe gango nizani mu kwiga intuze za matematike ngo afitanye isano na Yuda. Umuntu wese uri mu kubona ushobora bino bya matematike afitanye isano na Yuda. Abo bo bayobse jewe ndi satani ya moya. Umuntu waramwikanitsa buri munsi mbaye satani ya moya, ariko none abantu bazanye n'ukuri. Hari uyu nguyu wanga izintuza wawe uri ushaka kunkubita, yankubita nabibonye nawe se wankubita none niko tufata umuhayiho kawe tumuhari hano tuzita imbwe bw'umwana yagishuje mu amanota. Satani nimbi nabita ayima uri icyata ikintu gikuru kayo kiza kikobana ko gisa uramwaza njewe. Oya no murozi waje uramuhimye nyine. Shimwa mana ni wowe wabikoze sinabana kasaba
banyure hehe se Kigali iraryoshye